Nasigaye rwose warazanye n'igikanu. Ntako Yesu rwose atangiriye. Asa noneho wariye Ubu kera. nsigaye meze neza, Imana isigaye rwose yarampaye nanjye. Ariko rero ngewe nagwishije cyane muri ino minsi. Hariya dufite ngo nzarutegereza, iyo gategereza iminsi aranzengereje neza. Nzarutegereza yakugize ati? Ngewe ndi umubosi rwose, ariko nzarutegereza yahereye aza acira ibitoki, none yageze no mu bishyimbo byanjye n'ibibabi byabyo ngo agiye kubiteka da. Ibibabi by'ibishyimbo babijya Ariko gute? se ubundi reka nkubaze, nzarutegereza ubona ari we wigize kuriya? Aha, Twese buriya ni hariya twavuye. Ni ubunyanda afite. Akuye amaboko mu mufuka, ubundi akagenda agafata isuka agahinga, yakira nkanjye. Reka nkubwire, nzarutegereza buriya mwihorere, uri kumva? Ubwo impamvu Nimba ari udushimbo yaciye, tumurekere turiya, kuko ufite imitungo weho myinshi. None impamvu utangiye bivuga ni uko muri abatindi kimwe nawe. Turi abatindi. Nawe ntabwo nakongera kumvikana nawe. Yewe, nimba ubyanze, ngaho genda, tuzahuzwa n'Imana. Yewe, abatindi niko muba. Hindi niko mugenda. Reka nanjye ndi kubona umunsi uciye rero harabe. Babo ariko se uwo munsi ndabizi noneho abahungu Kugerwa noneho mazara nakoze none. Wenda Ariko kujya se ariko noneho wavuye mu kwiba, none warasaze burundu. Kibaretse manze noze dore. Zamuka dutahe. Burije, burije. Bagira ngo bamutegereze, ariko se kuko abatindi nta nubwo bagira mu bwonko hazima. Ndimutindi, fasha, fasha, ndimutindi. Ntabwo nabigutwaza. Asi ungize iki kwe? Ariko se koko abatindi bo muri ino minsi, umuntu muzima ajya gukarabira mu mukokwe? Dore buriya nizere kuva mu nzira, ngewe nikire kwijya ngende umuti nzakira, nizeye ko nzakira. Yewe, ubwo bukire bwawe simbuzi. Nambare buri gihe, buri munsi muzajya muza musange ndimo ndi nitekera. Ibyo bicabari byawe Cyo ugiye buretse kwambara. Muvuge muti ngo agiye kurya umushogoro. Ariko se none Kandi umushogoro ni muri uwanjye. mu biki none? None musanze ndimo nditekera, Bite muravuga ngo byanyu? Cyoburetse mugabo, cyoburetse nkubaze, ni ikihe kibazo mufite hano? Ariko se uyu mutindi yaranyobeye, manza asigaye yarasaze. Ikibazo ngewe ni bano bantu ngo baraza agasanga nditekeye imishogoro yanjye, akaza ngo imiceri Ariko ireze. nawe reka nkubwire rero, Oya, ntabwo n'ibyo ukora byumvikana. nibyo ntabwo ari byo. No si ibyo nkora bitari byo ni ibi? Impamvu? Umuntu w'umutindi nk'uyu. Ufite imiceri, ndakeka no ku ikofi buriya wakoze ikofi. No ku ikofi ndayafite, uzi amafaranga Warayikoze afite. ikofi, ibyo ndabyemera. Cyane. None se ubu wamuhaye, reba uyu mupira yambaye, ntabwo ubona ukuntu usa? Ahubwo we kunyegereza impande numva uri kuntukira. None se wamuhaye amafaranga akajya no kugura isabune basi? Isabune se, isabune? Ubundi abatindi bagomba gupfa ari abatindi. Ayo mafaranga yanjye ngiye kujya apfusha ubusa ngo ni kuyamuha, namureka n'ubundi nawe mumeze kimwe. Reka Reka mbareke. Okay, yewe nzarutegera, ihangane rwose, nubwo uriya mugabo akomeza Genda. kuguca intege. Ni bene Ihangane, wanyu. ihangane. Tujyana, ni bene wanyu. Buriya njye ntaho duhuriye, ntaho Ndakubwiza duhuriye. ukuri. Dore Genda n'ubu, genda. Nzarutegera. Burize niryamire. Shikira. Genda. Wenda shikira Mbabarira, ako kantu please, rwose. please, Wenda please. kagufasha. Mbabarira, please, please, njya kwiryamira. Burize. Nzarutegera, rero. Se wagenda kwiga, muza kwiga muntesha umutwe. Mugende, urugendo rwiza, ntugende.